birumvikana ni ibibazo iyo umuntu afite ibibazo arananuka ntabwo bibura kandi ukibyara wari ubyibushye abantu mwabonye video za Shania akibyara yari munini abyibushye ubona ko nyine yagarutsemo ukuntu umuntu abyara ukabona yarabaye munini ariko nyine kubera stress kubera ibibazo umuntu anyuramo ntabwo bibura umubiri uragenda ukagushiraho kubera ibibazo ihanganye rwose nyine nibwo buzima yakujya mu mezi 2 ntakazi ibiro 11 byinshi ibyo biro ni byinshi cyane ndanya namwandikiye ariko se ubu ikintu kiri gutuma utambwira ahantu ugeze ni igiki ni iki twaba dupfa ku buryo ushobora kugera iwanyu ukanga kumbwira ko wahageze ngo ariko ngo wabaye iki kutaryama ndamenya nyine mbwira ngo aha ngo bizimara ibiki ahita akuraho konegisiyo ijambo bizimara gusa ahita akuraho amakonegisiyo bana ntasubiye ku murongo kandi utari bunamuhamagare ngo hari mu muhamagare ngo bikunde ubwo urumva ibitotsi byaranze numva birancanze sinasinzira guturuka saa 7 ndi kuri telefone ndindiriye ko asubira kuri rezo ngo ndebe ko namuvugisha wapi bigeze mu gitondo nka saa 2 ngo namaje se uri he wambwije ukuri ahantu uri ngo nyine ngo nageze ngo mu rugo ngo muri quartier ngo bwije ngo mbura moto ngo naraye ngo ku muhanda akikubeshye no ko nari navuganye n'iwabo na mu gitondo twavuganye barambwira ati bigeze saa tutamubonye na nimero ntiri gucamo arakubeshya nanone ngo yaraye mu muhanda nayeje iwabo ndanyambaye icyizere ndababwira nti muhumure araje agiye gufata moto ari ku muhanda niho yaraye urumva ngo arangije akomeza urugendo rwe nanjye ndituriza n'umuntu buriya nagera mu rugo arambwira ubwo burakeye ni mu gitondo bigeze nka saa 4 gutyo saa 5 z'amanywa nibwo yanyandikiye kuri WhatsApp ariko nkaba nari natangiye noneho kubyiyumvamo kubikeka nawe wese nimero ko bari kumbwira ntiyamagarwa na paka gute nimero iri mu Rwanda idahamagarwa na paka base yambutse Congo yagiye Uganda nyine numva birancanze ubwo abarambajije abanyandikiye yawe n'indyarya mbi ariko wa muntu kwereka ko muri kumwe ibintu byose kandi atakuri impande atanabyitayeho kuko reba nk'ubwo mu gushaka kwe motiki akazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza Siso nk'ibisanzwe nongeye kubasuhuza kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi kundi reka nizere ko mumeze neza mwese aho muri mu bihugu bigiye bitandukanye by'umwihariko reka nshimire abakoze subscribe ukandika ugakora share ndetse ukandika na comment mu biganiro byacu bya buri munsi inama n'ibitekerezo byanyu no kumenyera akamaro twaganirije hari abo mugira inama zikabafasha hari abo muhanura bikabagirira akamaro rero niyo mpamvu mvuga nti niba warebye ikiganiro ukagikurikira neza ujye wandika igitekerezo waba wagize ku buzima cyangwa se ku muntu twaganiriye nabo umunsi ku wundi uyu munsi turi kumwe na Shania cyangwa mama nde mama Gentille aha uyu muhungu yitwa nde hari Ngabo cyangwa mama Ngabo ushaka kumwita mama Ngabo cyangwa mama Gentille turi kumwe hano haraciyeho iminsi tutaganira ariko uyu munsi twifuje kugira ngo tuganire ko tumenye amakuru y'iminsi muri iyi minsi bimeze bite duherukana ambwira ko asigaye acuruza imyenda asigaye ari umuzunguzayi business nimba yaragutse niba se hari indi business yagiyemo tunaganira ku buzima busanzwe bwa buri munsi tubamo umunsi ku wundi duherukana kuganira ku bw'impanuka umugabo we yagize impanuka nibwo mperukana nawe ariko twabonye yarakize dushima Imana reka mbanze muhe ikaze mu kiganiro ubundi dukomeze ikiganiro tuguhaye ikaze murakoze meze uteze ndaho buke umuhungu yarakoze umwana we yarakoze umusaza ubona ukuntu asa na Gentille wagira niwe wamubyaye neza neza bana banjye barasa nk'intobo ko yabaye inzobe se umusiga iki ikimuri uyu munsi rero nifuje ko tuganira tumenye amakuru yawe ku buzima bwawe nyine urumva hari ibyo tuba dutuye tuziranyemo ariko twifuza no kumenya mu busanzwe imibereho yawe muri iyi minsi bimeze bite
iyi minsi si ubu nkubwire ko bimeze bitera ni gahoro. biri gupfira hehe se kandi imvura iri kugwa abahinga bari kweza wowe biri gupfira he? Shaka ni ibibazo biri hejuru y'ibindi. Gusa n'icyatumye wenda nshaka kuganira nawe, hari ibintu byambaye ushobora kuba utazi. Ntabwo nyiri kumwe n'umugabo. Ntabwo mukiri kumwe ku bushake bwanyu ariko Si ubu navuga ni ubushake, si ubushake bwacu. ese ntimukiri kumwe gute ubushake bwanyu nyine ku bwumvikane bwanyu ese siko umuntu yabyita Wa muntu we, ibintu byabaye nanjye sinyamenye ukuntu mbisobanura. nanjye Ko uburyo umugabo yagiyemo nshobora kubisobanura umuntu akavuga yaragusize ati aragenda muratandukana si nibyo ushatse kuvuga ariko uburyo yagiyemo yagenze uko agiye iwabo. ubwo Bisanzwe nyine mbese nzi mu ko- magambo make mwaratandukanye twaratandukanye. mwatandukanye mute abantu mubanye ejo bundi urukundo shani kumwe mufitanye urukundo mutanyijwe n'iki kano kanya Subizwa yakoze impanuka. turabizi twese Ndamurwaza ndanahangayika kubera ko muri kiriya gihe ntiyakoraga, ntabwo byabura rwose ndabizi no kurya ari ikibazo. narabasuye ndabizi Njya kuzunguza imyenda, natekinitse mbona igishoro njya kuzunguza imyenda, ndatangira ndakora ndateseka ariko naravunitse cyane. Ariko ikintu cyantunguye ni uko nyine yamaze gukira, nanjye yankoze akantu nyine karancana. byaturutse ku ki se kugira ngo burya iyo umuntu agiye hari ahantu biba byaturutse ku ki nyine yagiye gute Ni ukuvuga ngo njyewe umugabo yari amaze iminsi nyine ari kumbwira ati mu rugo bampaye akarima kanjye nari ndumva nshaka kukagurisha nkayazana tukayakoresha tukareba icyo twakoramo. Numva sinari kumurwanya nyine kuko n'ubundi banabipanga ntabwo nari mbizi. Ubwo ndamubwira ntuke nta kibazo, rero umunsi wo kujya kukagurisha uragera, niwo munsi yagendeyeho. Ntiyigeze avugana n'iwabo ibyo by'imirima. Urumva ngewe yaragiye, nanjye ndaherekeza ndapakinga imyenda ari bujyane iwabo guhindura. Nyine ambwira ati uyu ni uwo nzajyana gusenga ejo, uyu ni uwo nzajyana gusura grand frere, uyu ni uwo nzatemberana muri karitsiye, uyu ni uwo nzambara ndi mu rugo. Imyenda nshyira mu gikapu, ndaherekeje yurira moto aragenda mureba. Ubwo bigeze yahagurutse mu masaha, yambwiye ko ari buhaguruke 10:30, ntabwo imodoka iri buhaguruke ijya i Cyangugu. Isaha ziragera 10:00 njya gucuruza bisanzwe nyine. Noneho icyo gihe nta n'imyenda nari mfite, ndi kuvuga ese ubu imyenda iyo ucuruza ntayo wari ufite mfite imyenda numva nari mfite amakanzu 2 n'udusengeri mba ari nka tungahe. Imyenda nari mfite iyo ndara nyicuruje nkayirangiza n'ubundi aha byari kuhita birangira. None namwe se ubundi itike urayikura he? Ati itike hari umuntu uri bungurize. None namwe rero uwo muntu uri bukugurize tike genda umuguze wongeyeho ibindi 5 unyoherereze ngende ndangure indi myenda nk'ibiri cyangwa 3 mu isoko nongeranye n'iyo mfite. Arambwira ati niba yama nta kibazo. Ubwo urumva yaragiye nta kibazo nyine mbona nta mutima mubi. Ati nayampa nta kibazo. Ubwo haciyemo umwanya ndamuhamagara ndamubwira se byakunze cyangwa yari ataragenda akiri muri Kigali ariko yaturutse mu rugo nyine urumva nari namuherekeje aca aho yari buguze amafaranga. Ndangije ndamubwira se amafaranga wayabonye? Arambwira ati iriya amafaranga nayabuze. Mpita naniyakira nyine ndavuga nubwo nta kundi yabuze. Ubwo mu minsi nyine aba ari mu cyaro nubwo ndateseka nyine numva birancanze, nibaza iyo mibereho nyine numva birancanze ariko ndavuga ni nta kundi. Ubwo haciyemo nk'iminota nka 30 gutyo, bigeze mu masaha 11 nyine yahagurutse yagiye mu rugo iwabo, ari no mu modoka mbyumva ko ari mu modoka. Aba arampamagara ati ese uri he?
mubwira aho ndi, arangije ati yewe ati baguha agafanta, yamwe ati baguhe byeri, n'abaze bame byeri, uzi ko nywa byeri? Ndamubwira ni ntari biyishyure, ngo uri kunywa iyihe? Ndamubwira ndi kunywa igura 3, ahita anyohereza bya 5, urumva 5 mbona arabyohereje, ndavana umuntu ari ku rugendo nta kibazo, ubwo na bya 5 byohereje nanjye nzagerageza ku buryo azagaruka amafaranga tukiyafite, kuko agiye kuzana n'igishoro mpite njya kurangura imyenda myinshi nkore. Ubwo arangije umugabo ntitwongeye kuvugana, ubwo narabanje ndakora, maze gukora uwo munsi yahagurutse n'ubundi utaramenya nyine ko atariho yagiye. ndangije hari ahantu sister wakorera ncayo, acuruza akabari. ncayo, nyuzeyo nsanga hari ibintu yasize aguzeyo, ababwiye ngo babimpe. N'icyambabaje iyo abimpa ari amafaranga nari kuyabyaza umusaruro kurenza kubimpera. Yaguze ibiro 3 by'ifu y'igikoma n'ibiro 2 by'isukari n'amavuta y'umwana yo kwisiga na korogate. Urumva ibyo bintu yabimpamo amafaranga nari kuyabyaza umusaruro kurenza uko yari kubimpa gutya. Nuko yabonaga ari byo bikenewe mu rugo cyane kugira ngo abe ari byo agusigira. Sumbaza impamvu nyine yatekereje gutya, uko ntabwo ari byo byari bikenewe cyane kurenza. Uzakumenya gute rero ko yagiye nyine ko atari ko atagiye iwabo, waje kubimenya uti? Ndacyankomeje inkuru. Nuko ubwo nahaciye mu ma 2 mvuye gukora nyine nzamukana ibyo bintu. Ndangije kuko amafaranga yanyohereje atinze sinagiye kurangura nyine, mpita mvuga nti ubwo wenda nduhutse kugura ifu y'igikoma n'isukari, ay'igikoma n'isukari nyategeshe moto ngere mu rugo kare, mpita mfata akamoto ka 600 ndataha njya mu rugo, ndagenda ntunganya ibyo mu rugo nyine birarangira, njya kuryama. Ubwo bigeze naryamye mu ma 4 gutyo, nkigera mu buriri bakamubaza hageze, muhamagaye telefone iraguruka ntiyacamo, bakajya bambwira ngo ntabwo yemerewe guhamagarwa na paka. Kumbi yarageze Uganda agenda, ubwo yarenze umupaka. Yari yambukiye Uganda, niho yanyuze. Nahamagara ati ntibyemewe, nahamagara Tigo nkabona yangira borotse, mwandikira kuri WhatsApp mbona aransubije, nase ugezeyo? Ambwira ati ndenda kugerayo nyine ni nkaho mageze. Mpita mpamagara iwabo, indi yahise iba ku murongo. Mpita mpamagara iwabo, ndabwira nti rero umuhungu wanyu yaje, mudasinzira atarahagera. Mudasinzira atarahagera akaza akababura. Ngo yaje se ngo atatuvugishije, umva ngo yamukana wese ko yambwiye ko agiye kugurisha umurima bamuhaye, yagiye atabavugishije gute? Numva ni ibintu nyine bincanze. Arangije ndabwira nyine yaje, mwebwe ubwo nimba atanabavugishije, ariko ndabizi ko mwari mufitanye gahunda, ubwo niyo yajemo nyine mwe murindire murabona bagezeho. Ubwo icyo gihe iwabo ntibaryama nabo, baraye nkimara kubibabwira nabo baraye bicaye barindiriye ko umuntu ahagera. Ubwo bigera saa 5 umuntu mwandikira kuri WhatsApp, se nturagera mu rugo? N'ubu nturagera mu rugo? Nyuma finale arambwira ngo ndi kuri moto ajyayo. Bigeze noneho nsinziraho gakeya, mvuga nubwo nagera mu rugo nawe namwe ntugerayo. Hari saa 5 z'ijoro. Ndabona none nugera mu rugo umvugisha. Ati nta kibazo ndakuvugisha. Bigeze ubwo udutotsi twese tuntwara nsinziraho. Bigeze nka saa 7 nkigukira hejuru, ndansubira kuri telefone ndebe ko amamagaye, nsanga ntiyamamagaye. None nyamagaye biba kwa kundi. Ndongera ndamwandikira ko se ubu ikintu kiri gutuma utambwira ahantu ugeze ni igiki? Ni iki twaba dupfa ku buryo ushobora kugera iwanyu ukanga kumbwira ko wahageze? Ngo ariko ngo wabaye iki kutaryama? Ndamenya nyine mbwira ngo aha ngo bizimara.
bizimara ibiki ahita akuraho konegisiyo, ijambo bizimara gusa ahita akuraho amakonegisiyo, mbona ntasubiye ku murongo, kandi utari bunamuhamagare ngo ntari bumuhamagare ngo bikunde. Ubwo urumva ibitotsi byaranze, numva birancanze, sinasinzira, guturuka saa saba ndi kuri telefone ndindiriye ko asubira kuri rezo ngo ndebe ko namuvugisha, wapi. Bigeze mu gitondo nka saa 2 ngo namaje se uri he, wambwije ukuri ahantu uri, ngo nyine ngo nageze ngo mu rugo ngo muri karitsiye, ngo bwije, ngo mbura moto, ngo naraye ngo ku muhanda. Akikubeshya no ko nari navuganye n'iwabo na mu gitondo twavuganye, barambwira ati bigeze saa tutamubonye na nimero ye ntiri gucamo. Arakubeshya nanone ngo yaraye mu muhanda. Nayeje iwabo ndanyambaye icyizere, ndababwira nti muhumure, araje agiye gufata moto ari ku muhanda, niho yaraye. Urumva ubwo arangije akomeza urugendo rwe, nanjye ndituriza n'umuntu buriya nagera mu rugo arambwira. Ubwo burakeye ni mu gitondo. Bigeze nka saa 4 gutyo, saa 5 z'amanywa nibwo yanyandikiye kuri WhatsApp, ariko nkaba nari natangiye noneho kubyiyumvamo, kubikeka. nawe se nimero ko bari kumbwira ntihamagarwa na paka, gute nimero iri mu Rwanda idahamagarwa na paka? Base yambutse Congo, yagiye Uganda, nyine numva birancanze. Ubwo abarambajije abanyandikiye ngo bitese ni byiza, mbese Ngabo yariye, Ngabo buriya niwe abaza amakuru ye, ndamwana wapi ntago byabonetse, ngo hoye uri kumbeshya. Mpita mwandikira mwese nyirinzu ukabyutse amamagara mubeshye ngo n'ukwezi kwari kwashize kw'inzu. Iryo joro yagendeyemo bukeye bwaho nibwo twari bwishyura inzu, kandi nabwo si uko ariyo tariki, twishyura kuri 12, yagiye kuri 18. Urumva mwari mwarengejeho iminsi myinshi. Ubwo 19 niyo twari twaramenyereje nyirinzu, amenyereye ko aribwo tumwishyura. Ubwo ijambo yansubije akimara gusoma message, ukimubwira inzu irambwiye ngo ibyo bya nyirinzu ntago bindeba, ngo nagiye ngo kandi ntago nzagaruka vuba ngo uzimenye. niko yagusubije. Noneho wahise umenya ko noneho atari hafi. Ubwo mpita mbura ikintu musubiza nyine, mpita mwihana urakoze, ahita anyereza agakarita, kariya gakarita nyine kerekana aho umuntu ageze ari ku rugendo. Ubona yambutse nyine ari muri Kenya. Nuko nyine ubwo telefone yayifashe mu ntoki birancanga, mbura icyo nkora, mbura icyo mvuga, mbura icyo ndenzaho. Yakubwije ukuri ko yagiye kandi atazagaruka. Yamajije kubimbwira, nyohereje n'ako gakarita, ahita boroka. Nta kindi kintu muvuganye? Nta kindi kintu tuvuganye, ahita mboroka. Amaze kumboroka, ubwo yaborotse kuko muri Kenya guhamagara yo uri hano mu Rwanda birakunda. Ku mayinite asanzwe? Ugura paka bisanzwe ugahamagara, we ntiyaguhamagara ariko wowe uramuhamagara bigakunda. Ubwo ahita mboroka, amasumukadi yose yaba kuri Tigo no kuri MTN aramboroka, no kuri WhatsApp ahita boroka. Amuhamagara bikanga, baza abandi se mwamuhamagara bavugisha ku yindi nimero? Oya ntabwo niyengerageza indi nimero. Ni iwabo? Iwabo bo n'ubu ngo ntarabavugisha na n'ubu. Nuko ubwo ndangije mbaza nyine mu nshuti ze za hafi nsanzwe nzi. Uwa mbere ama makuru ye, mubwira ibyo amumbwirira, abimubwiye ahita amuboroka. Mumutumaho? Ahita amuboroka nawe. Numva yaborotse abantu bagera muri 3 bose kubera njye mbamutumyeho. Amaze kubaboroka ndavuga rero ntabwo nakirirwa ntira telefone ngo ndamuhamagara, n'uwo mutumye ahita amuboroka. Uwamenye wese ko tuvugana bavugana ahita amuboroka. Ndavara kugira ngo muceho inshuti ze kamwihorere muha amahoro ye. Mpita nituriza nyine ndavuga nubwo nta kundi. Kuva uwo munsi tuyana n'izi saha nta makuru yandi nzi. Kuri 18 ubwo yagiye.
yagiye kuri 18, ubu turi ku itariki 8 kugira ngo murumve igihe gishize. Ubwo ni ukuvuga ngo ni ayo makuru muherukaho, ni ayo makuru muherukaho, uretse kubona yashyize nk'ikiganiro kuri YouTube. Shani ya TV show niyo yatwaye, niyo yatwaye. urumva hari agacano nyine bari bafite kitwa Shani ya TV show yaragatwaye, ubu nsigaye mbona ashyiraho ibiganiro. Hanyuma umuntu ashobora kwibaza nyuma wenda icyo gihe cyo gutandukana kitaragera icyo gihe cyo gutandukana kitaragera umuntu ashaka buriya kugira ngo, kuko ndibuka ko ari nabwo haciyeho iminsi nk'ukwezi cyangwa 2 akize, aribwo yarakoze impanuka. Areshize amezi 2, hashize ukwezi gucya amezi 2 akize rwose ameze neza, kuko ndibuka amasura yari ataramera neza, afite apareye mu menyo ubona nyine atarisuganya neza, ariko urumva ko aribwo yari amaze gukira. Umuntu ashobora kwibaza nyine ikintu gitangaje ukuntu mwari mubanye, muri abantu batakundaga gushwana bya bindi bikomeye, ni twa tuntu two mu ngo tutabura, ku buryo umuntu yatekereza guta umuntu. Ni nk'ikihe kintu waba utekereza wavuga uti wenda nkurikije wenda uko twari tubanye, impamvu wenda nkeka ko yaba ari iyi, kugira ngo wenda umuntu avuge ati se hari ikintu umuntu ashaka gukeka cyaba cyaratumye, hari ikosa wamukoreye, hari undi mubano se, nk'impamvu runaka waba uzi nk'umugore we ukavuga ati umugabo wanjye nubwo yagiye mu minsi ishize byari bimeze gutya, byura kugira ngo twumve niba hari impamvu afite yumvikana yaba yaratumye agenda. Impamvu ntayo naba nzi, impamvu nyamukuru yavuga ngo yamuhagurukije mu rugo aragenda, ntayo nzi pe. Bene nazibana zidakomanya amahembe, hari igihe abantu bashwana, ariko twa tuntu tw'amafuti nyine two mu rugo turaho, ubona nyine turaho, ariko nta kintu nyine mvuga cyaba cyarabaye gikomeye cyatuma ava mu rugo. Ubundi ibiba bikomeye njye ntekereza bituma umuntu ashobora guta umugabo cyangwa agata umugore, gucana inyuma, icyo ni ikintu kiba gikomeye ku buryo kukihanganira nawe uri umuntu biba bigoye, kuba wenda mwaba murwana agukubita cyangwa umukubitamo kimwe, nyine ikintu gikomeye nk'icyo kintu gituma abantu batandukana nta byabayeho. Rero ibyo nta byabayeho, nta byigeze. Niba bitarabaye urumva ko navuga ko ari nk'umupangu yaba yarapanze igihe kirekire. Shange yarancanze mu buzima aranantungura. Ndibuka ukuntu arwaye wamwirukanseho kwa muganga akora iriya agisida, ariko no mu bantu ushobora gutekereza ibyo bintu Marite ntabwo nabitekerezaga ko bishobora. Ariko uzi ko kuva yava kwa muganga, buriya yavuye kwa muganga wenda ntarata ibiro nyine, kuko ari kwa muganga nyine abantu baramfashije ndamuvuza nta kibazo. Nyuma yo kugera mu rugo ubundi nibwo ubuzima bwankubise. Ibaze ko mu mezi 2 arwaye tukiva kwa muganga nyine, mu mezi 2 kugira ngo bigere muri kino gihe agenda, kuko natinyaga kujya ku munzani ngo ndebe ibiro mfite, numva narananutse, ariko nyine nkumva si ibintu birenze cyane. Nagiye ku munzani usanga warananutse. Birumvikana ni ibibazo, iyo umuntu afite ibibazo arananuka ntabwo bibura. Kandi ukibyara wari ubyibushye, abantu mwabonye video za Shania akibyara yari munini abyibushye, ubona ko nyine yagarutsemo. Ukuntu umuntu abyara ukabona yarabaye munini, ariko nyine kubera stress, kubera ibibazo umuntu anyuramo ntabwo bibura, umubiri uragenda ukagushiraho kubera ibibazo. Ihanganye rwose, nyine nibwo buzima. Kujya mu mezi 2 ntakazi ibiro 11. Byinshi, ibyo biro ni byinshi cyane. None se byatakaye kubera stress z'uko umugabo yari arwaye, nuko ari wowe washakishaga imibereho? Urumva nyine hari ukurwara k'umugabo byaga bimpangayikishije, ni njye wakoraga gusa. Wibaze gukora nkarwana n'imiti guhaha saa 6 nijoro aryamye, nese atabashaga gukora ari kujya ku kazi ati. Urumva yuko ni uguhangayika. Ubundi niyo mpamvu iyo abantu ari babiri bafatanya mu rugo ntabwo bigorana nk'uko waba uri umwe, ni ukwa guhangayika. Abantu uri bwishyura inzu wa mugani uri umwe. Njyewe ubushize ubwo mperuka kuza nasanze ucuruza imyenda, urambwira uti ngiye gucuruza, ubu ndagiye. Umugabo ari mu rugo aryamye yarakenyeye isume. Nyine njye nabitekereje mu mutima ndavuga se ariko kuko wa mugani yari arwaye nta kundi yari kubigenza.
ko nawe yari muzima wenda yarageragezaga, ariko urumva ko wahangayitse igihe kinini nyine. Amezi 2 ni menshi utunze urugo n'umwana wiga n'undi wonka. Amezi 2 ni menshi ni hatari. ariko byibura iyo yabaga ari muzima mwarafatanyaga mugakora atararwara nta kibazo, twarakoraga twese nyine, uyabonye agahaha, utayabonye ni uko nyine, undi nawe akamufasha, tugafatikanya ibintu bikagenda neza. None se ntabwo wigeze ukeka hari ukuntu umugabo ubana n'umuntu mu rugo ariko ukabona imyitwarire yarahindutse, ukabona ko yahindutse ku buryo bugaragara, ukaba wavuga uti ko wagira urugero nka mama Salomo, buriya umugabo we agenda, hari ukuntu bari babanye mu buryo bugaragara nyine, akanamwereka ko atakimukunda, akamwereka ko atakimukeneye nyine, umugabo we akamwereka ko nta kintu akivuze, ku buryo nyine nawe ushaka gukeka avuga ati uyu mugabo nsigaye mbona bimeze gutya, reka ngire amakenga. Marite we ntabwo yigeze kwereka nyine ko hagati yawe hari icyahindutse, wenda ngo utangire ukeke uvuga uti uno muntu reka nyine wenda umenye n'ubwenge, uvuga uti niba ari udufaranga reka ntangire nshyire ku ruhande, ndabona uno mugabo ntazi tutari kumwe neza. Ntabwo wigeze ukeka icyo kintu ko ateganya kugenda? Yaba ni indyarya mbi ariko wa muntu ukwereka ko muri kumwe ibintu byose kandi atakuri impande, atanabyitayeho. Kuko reba nk'ubwo mu gushaka kwe motike, hari imashini yari afite yo kogosha, hari agakamera twari dufite, twadupareye twa kera tuba tungana na telefone. Yabanje kugurisha imashini yogosha, akurikizaho agakamera. Mwabiganiriyeho ariko? Reka yarabanje amboroka, abantu bareba sitati ziwe bo bari bubimenyeho. Yarabanje aramboroka, sinzi ukuntu yaborotse, sitati ze nkazireba nk'uyu munsi, ejo sinzibone, gutyo gutyo, kandi we akareba izanjye nkabibona ko yazirebye, ariko ngize sinzibone. Arangije ubwo yagurishije iyo mashini yo kogosha, agurisha n'ako gakamera, twari dufite n'akaraputopu yeditingiragaho, nayo ayishyira ku isoko arayigurisha. Sinzi nimba ureba sitati ze ushobora kuba warabibonye. Imashini nayo ayishyira ku isoko, ariko mashini yo yayiburiye umukiriya. Ubwo urumva na kamera kugira ngo igurishwe n'iyo mashini yo kogosha, nabimenye yaragiye ko byagurishijwe. Nabitekerereje umuntu, bimutekereje nyine ahita ambwira ati nyamara ndumva ayo makuru y'ibi n'ibi nzi aho byagiye, nzi aho byagurishije, ariko nyine ndatuza ndabyihorera. Ati ubwo yabigurishaga ashaka tike, kugira ngo rero agurishe ibyo bintu azi ko turi mu kibazo cy'inzu, ye kwishyura inzu, narangiza ayategeshe agende, azahansize. Kandi mwere mwaranimutse, inzu mwabagamo ntekereza ko irari yihenze kuya handi mwabaga mbere. Niyihenze kuyo twabagamo. Ngaho bibaze, umuntu arakwimuye, muri mu nzu nziza nyine yisumbuyeho, ukwezi gushize, ariko uzi umuntu ugusiga mu nzu ukwezi kwageze, byo rero navuga ati reka nsigaye twishyuye ukwezi, ntamusiga mu bibazo. Kuri cano yacu, iriya cano ya TV show, hariho amayeri 100 yari yatangiye guhembwa, irimo netize nako yarengaga 100, kuko yaheruka kubinyereka hariho 100. Nyuma y'icyo gihe ntabwo nongeye kugira uburenganzira bwo kuyirebaho. Yesu akubuza kureba. Numva telefone ye yabagamo password, ntiyatumaga ureba, sininjiraga muri telefone kandi ye. yabaga muri telefone. Mashini laptop ntabwo nari bube najyamo ngo menye ibyarebye, urumva. Ubwo rero sinamenyaga ngo hari hangaye, njye naherukaga hariho amayeri 100, ibyo byose yari asigaye arenga. None se sinamenye irengero ryayo, nimba yarabikuje, nimba iriya cano yanyu iri monetize, irahembwa. Mwari mugeze n'ahantu heza. Twari tutarabikuza, ariko yabikuza, ariko niba amafaranga ajyaho, yari atarayakuraho na rimwe, ariko yari ariho yajyagaho, nayo arayijyana. Urumva ko we yari afite gahunda yo kugenda, kuva we yarabimaranye igihe, ahubwo arabiguhisha.
noneho atangira kugurisha utwo tuntu. Hari ukuntu umuntu ajya kugusiga akavuga ati reka mbanze ngurisha udukoresho two mu nzu nyine utwo tuntu twose kugira ngo agusige hahandi hasi utazongera no kuzura umutwe uvuga ngo ku buryo hahandi ashobora kubwira ati n'agateleviziyo dufite tisheri kariya gateleviziyo tukagurisha n'ubundi ngiye gushaka amafaranga tuzagura kandi ukagurisha n'intebe mukagurisha ugasigara uri hasi. Ibyo rero ni ubugome bubi. Aho ngaho aba yibagiwe kuri umugore we ko mwanabyaranye abana babiri. Abana babiri agusigiye ni benshi ku muntu umwe. Niyo nsiga byibura mfite n'akazi gafatika mvuga ndi gukora. Yamaze kugenda ubuzima burancanga ndavuga se ubu nkora iki? Hari ahantu bandangiye ku gahoteli. Nayo nsigaye mbona status mbona ukora nk'ahantu mba ari muri hoteli. Hano taragera Baoba kuri 10 tutu hagenda hakora izanye Imana hakoze iminsi 8 ndebye amasaha ntahira ndebye n'amafaranga nkorera nanone mbona nta kintu azamara. Mwataga nijoro? Nataga saa 6 z'ijoro nagiye saa 4 z'amanywa. Ndabese umuntu uzishingira umwana wanjye kujya musigarana ukwezi kugashira amezi 2 agashira n'indi amurarana, mbona ntago byavamo. Mbona n'ubundi n'amafaranga nzahahembwa n'ubundi nta kintu nyine azamvura gituma wenda natabana burundu. Mbona nyine ni ibintu bincanze akazi birangira nkaretse. Ubu tuvugana ndicaye kurya ni hamana ku buryo natekereje n'ikintu nagurisha mu nzu byibura ngo nkuremo 30 cyangwa 40 nsubire gucuruza imyenda ndakibura. Wagurisha iki se? Hari televiziyo se hano mutaga televiziyo? Wapi wagurisha iki? Ko nyine utwari kukuramira ari twatundi twagiye. Twari kukuramira ni twatundi twagiye. Rero mana sinzi, ariko kuri iki gihe kubaka bisigaye bigoye. Sinzi umudayimoni wateye mu ngo, ariko twirengagije ibyo nsigaye mbona hari umuntu bakorana ibiganiro kuri ya channel yayise Martin Comedy. Ngo comedy yahinduye shani yayita Martin Comedy. Uriya mudamu niba ari umudamu niba ari umukobwa bakorana bimeze biti simbizi, nge ndi kwibariza. Uriya mukobwa rero sinzi bye, gusa uriya mukobwa na mbere yose bajyaga bavugana ataranagenda. Bajyaga bavugana nyine, ubwo mba nibaze niwe watumye agenda nyine. Ntabwo njya mbitindaho cyane. Impamvu ntabwo ushobora kujya mu gihugu ugiyemo ngo ugende uhita uhahurira n'umuntu muziranye muhite mumenyana muhite mupanga kujya muganira kuriya kuri channel bisa. Urumva birumvikana ko bari batuye baziranye. Kigaragara cyo baraziranye na cyane, ndetse ahubwo wakibaza baziranye mu buhe kuko aranamupostinga ku mbuga. Sinzi abantu bareba imbuga ze nimba batabibona. Iya aramupostinga kuri TikTok aba yamupostinze, bari no kuri Instagram nabibonye. None se twavuga ko ari umuntu ari we yasanze ariko ni ugukeka, kandi gukeka njyewe narabiketse nyine ndituriza. Burya ntabwo wavugana none ikintu udafiteho amakuru yuzuye. Gusa narabiketse kuko na mbere yose baravuganaga, kandi mbere yo kugenda telefone urumva yari yarashyizemo password ntemere kuba nayirebamo. Sinamenyaga amakuru, na kenshi yajyaga kwitaba telefone yajyaga hanze, ntabwo yitabiraga telefone ahantu. Muri make ubundi yaratangiye kuguheza ku bintu bijyanye na telefone, ariko ntubihe umwanya cyane. Ntabwo nyine nabyitaga, numvaga ariko ari ibintu bisanzwe nyine. Abana ashobora nko kuba ari gushaka akazi adashaka ko mpita mbimenya wenda atarakabona, simbyishyiremo cyane nyine nkindeho. Watekerezaga ko Marite mwabanye bitewe n'ubuzima mwabanyemo? Ngira ngo abantu barabyibuka kuva kera byari ibintu bigoye uko babanye, uko basezeranye. Nk'ubu njye natekerezaga nkavuga nti twakoze umurenge ariko tugomba gukora n'ubukwe. Nibyo umuntu yifuza, umuntu yifuza ibyiza gusa. Watekerezaga ko Marite yaba uriya muntu wundi nk'uko byagenze? Watekerezaga ko yabikora? Yarantunguye ke. Gusa nyine buranga iyo umuntu agiye guhinduka agenda akwereka dukeya. Hari ukuntu umuntu agenda kwitwara ugahita ubona ko n'ubundi mutari kumwe cyane.
ariko nanone akakubera yandyarya ituma utamuhishurirwa neza ngo umumenye, ukaba nka ya mbeba iruma ihuhaho. rero nawe niko yambereye indyarya, umunsi tugashwana ejo akanyereka ko nta kibazo, bikamusaba imbabazi mukiyunga, bikarangira rwose. mushiki we ko nzi ko ari inshuti ye nta kintu yaba yarakubwiye cyangwa nawe ntabyo yarazi? mushiki we n'amaje yambwira ntabyo yarazi, ngo nawe yagiye amutunguye nyine nawe yabyumvise gutyo yagiye. Ubwo bise binyibutsa tuva kwa muganga wabyaye shaho umutaha ukuntu byari ibyishimo, Marite yishimye yarabyibushye, umva turi kwa muganga mwabyaye bimeze neza, ariko uyu munsi arabirangije, arasezeye aragiye, asize umwana mutoya. Wenda ntago agiye kure, ariko buri umuntu mutari kumwe ntabwo umubara. Umuntu mutari kumwe nawe mutana ari mu gihugu kimwe, utavuga ati ahari ndajya kumureba byibura mwake n'icyo gihumbi byancanze, cyangwa utari na mubara n'ubundi nk'udahari, utari na wa muntu wasezera ngo uvuge uti aragiye tuzatuvugana, nyine wumve ko mukiri kumwe. Umuntu ukubwiye ngo ndagiye kandi ntuzongera kumbona vuba, umuntu utazabwira ngo papa w'umwana, umwana arashaka iki, aho ngaho urahanagura ugakuraho. Ubwo nyine nicyo gihe, ariko ubu ntawamenya, wasanga azagaruka mukongera mukanabana. shake sinzi aho bizava pe. Umugabo byo kongera kubana, murabana uramubabarira, umugabo aragusiga akagenda muri bwa bukene mwari mubayemo. Urumva hari igihe umugabo agusiga akagenda muri bwa bukene mwari mubayemo, yamara kugusiga nyuma yabona bwa buzima bugarutse bwawe wari ubayemo, akagaruka afite umugore wanjye mbabarira baranshutse. Abagabo benshi barabikora, kandi abagore tugira imbabazi ukamubabarira da. Mama Salomo niwe mu ntangaho urugero nkimenya bino bintu byawe. Mama Salomo ukuntu yanganaga mbere, abantu bamuzi muramuzi ko yanganaga, noneho n'uyu munsi ukuntu angana. Hari igihe uba uri kumwe n'umuntu nyine ari byiza pe mubanye neza, ariko noneho igihe kikagera nyine mugatandukana nk'uko kose nyine nk'ibyago, kuko biba ari bibi ntabwo biba ari byiza. Ariko hari igihe usanga nyuma ugize umugisha kurusha uwo wari ufite mu bantu, gusa mu minsi ya mbere birakugora kubyakira, ukuntu ushobora kwishyura inzu, ukuntu ushobora kurera abana, ukuntu ushobora kurya, ukuntu ushobora gushaka akazi, ukuntu ushobora gushaka umutantine ubasigira mu rugo, nyine ikintu byose kiri kuri ku mutwe. buriya umugabo anagutaye ke nta bibazo ufite, nta kibazo, ariko umugabo agusigiye ideni ry'inzu, sibyo? hari agatsinda mbamo, nizigama ka buri cyumweru, nizigamaga iyo nagendaga ahantu abanungutse, nakubitamo nk'ibyo 2 nk'ibyo 3, haba habonetse n'ibyo 5 nkabishyiramo, mvuga ni wenda ako gatsinda ninkagabana, tugabana mu mezi 9, ninkagabana nzaba mbonye igishoro gifatika nkore, mu mafaranga nabaraga nzagabana, ntabwo nari kuzabura 300 na ngabana, urumva? ariko bizi isaha ansigiyemo ideni ry'120, kandi ubwo nabwo sinizigamye neza. hari umuntu wagiye anyizigamiramo umunsi ntizigamye, akanyizigamira kugira ngo nzayamuhe twahetuye. ubu ideni ngejejemo aka kanya n'inyungu bagenda bankubira bambarira, ideni ngejejemo, amafaranga njye ubwanjye mfitemo ntago yakishyura iryo deni ntakoze kuri yandi ya wa wundi unyizigamira, kandi nawe ugomba kumwishyura, kandi nawe ngomba kumwishyura aye yuzuye yankiriye. ubwo wagiye wiguza, waragujije nyine urabona ni umuntu tubana mu itsinda. njye hari akabazo nyine twari twagize mu rugo, ambwira ati none genda ufate amafaranga mu itsinda tugakemure, tuzashaka nyine tuyishyure. agiye mutarayishyura, agiye ayo mafaranga tutarayishyura. ndi kubibaza iryo deni ry'itsinda, nkibaza iby'inzu, nkibaza kubona igishoro ngo nkore, nkibaza ishuri ry'umwana. ibaze nawe ibyo bintu mu mutwe wawe uzi neza ko nta n'ahantu kurya. Abana ntabwo wabwira umwana ngo sinzira, ngo ryama, ngo nta kintu gihari. noneho Janti yambwiye iyo abyutse, ngese mangwa ko utaheruka kungurira umugati. urumva nyine ni ikintu umwana aba amenyereye atabona, ntabwo byabura, ariko nyine kubera musigaye ngo muyigurana ngo nagiye ngo mukayirya ntari, ntahibaza aho umuntu atekereza yuko murya adahari. urumva kuko aramenyereye ko awurya, aravuga ati buriya mama iyo ngiye bagura imigati bakayirya. birumvikana, ariko birumvikana gusa nyine iyo ibibazo bije biza bihetse ibisubizo.
ubu buzima tubamo twese nyine bubabaje, ariko hari igihe kigera Imana ikadusubiza inyuze mu bantu, ikadusubiza Imana inyuza mu nzira nyinshi. Niyo mpamvu rero iyo umuntu avuze agahinda ke cyangwa ikibazo aba afite, ni ukugira ngo umutima uruhuke, kuko hari ibintu byinshi biba mu buzima bw'umuntu aba atabasha kwihanganira ngo avuge ngo araryamye arasinziriye. Umva niba umwana asigaye avuga ati musigaye murya imigati ari uko nagiye ku ishuri, ni uko atakiwubona kandi azi ko umugati utaburaga. Ubwo rero murumva ko ari ikibazo. Marita aho ari rero nta kintu njye nakubwira, kubera ko uri umuntu w'umugabo wafashe umwanzuro wawe, ariko size abana bawe nta cyo kurya, nta buzima ubasigiye, ariko nawe ufite umutimanama wawe wenda. gusa simwifuriza ibibaho, yagiye azahirwe n'ubuzima beho neza, Imana izamurindireyo. n'abo yasanze ntabwo tuvuze ngo yasanze umugore, ntabwo turi gukeka, ntabwo tubigushinze, gusa nyine buriya iyo uhinduye ubuzima uranavuga uti reka nibuke abana, ugize icyo uronka ukavuga uti reka noherereza abana, wenda umugore waramwanze ntukimukunda, nta kibazo, abantu barahagana, bibaho. buriya niyo apfa kumbeshya akambwira ati rero ngiye hanze mu kazi ntagende muri babiri, agasiga ntuje, abana umugabo yagiye mu kazi atanohereza n'ayo mafaranga, avuga nti buriya byaranze. Ariko nanone aka kantu yakoze nako ni sawa, bizatuma byibura ko guhita akubwiza ukuri. Turimo kugana ku musozo, hari ikintu wumva wamubwira, ijambo wamubwira, kuko urumva muri kuvugana kuri telefone se? Ntabwo muri kuvugana ngo hano basi niho uboneyeho kumubwira, icyo kintu umubwira basi niba kikuri ku mutima. ikintu namubwira cyo ndamugaye, ibintu yakoze si ibintu by'inyamibwa nyine umuntu yamushimira. Gusa Marite, uzahirwe aho wagiye, uzahirwe n'ubuzima, Imana izakurindireyo, uzahawe uronke wowe kabyara we, ntabwo nkwifuriza ibibi. Natwe Imana izakomeza iturindire hano, tuzabaho uko Imana ibishaka, ariko muzabaho nabi ariko muzabaho. Hari igihe umuntu agukora ikintu agira ngo ubeho nabi, ariko ugakomeza ukabaho. Buriya mu gihe ukiri muzima utarashiramo umwuka, waba urwaye indwara runaka, waba ubayeho gute, uzi kuri muzima, umenya ko isaha n'isaha ushobora kwegura umutwe, wa muntu agatangara. Rero niyo mpamvu tuba tubishyize hano kugira ngo mubashe kumenya, kuko hari igihe umuntu ashaka kuvuga ati shani yameze neza, umugabo agiye hanze akora amafaranga, burya ni uku bimeze, ni uku ikibazo kimeze, ariko tuba tubivuze kugira ngo namwe mubyumve. Niba hari umuntu wagira icyo yifuza kuba yamufasha, akeneye ubufasha bwa bundi mwamufashije kera, cyagiye mwamubaye hafi, n'uyu munsi Imana rero yabibanyuzamo mukamufasha. Reka dusoreze hano, ibiganiro byo ni byinshi, ku bw'agahinda kenshi afite ntabwo twavuga ibintu byinshi, tugenda tumuganiriza, tumusura gake gake. Ufite nimero ze wajya umuvugisha, burya ntabwo ufasha si amafaranga gusa, no kuganiriza umuntu. Abamama murabyumva, bashatse babyaye, iyi kese murayumva. Iyo umuntu kino kintu kikubayeho ukaba uri wenyine, nta n'umuntu waganiriza ikibazo, ntawe wabwira ati nkora iki, biraguca ngo ukaba wakiruka. Ariko tumube hafi, tumenye nyine ko twese ari ibintu byatubaho. Reka dusoreze hano, tuzasubira mu kiganiro cy'ubutaha.